Ishbilu urira asan urangura amagara Yerusalemu winusange murugure asan umanitswe. Wito wa kwanza sura ya 14, tuanze mstari wa 26. Amiri 14. Murongo. Murongo w'icumi wa 26. Somo isa Yesu apose ngo nuko bene data iyo muteranye bimera bite? Umuntu wese afite indirimbo cyangwa amagambo yo kwigisha cyangwa amagambo ahishura cyangwa ururimi rutamenyekana cyangwa amagambo yo gusobanura, nuko rero byose bikorerwe kugira ngo abantu bumuke. Amen. Nasoma Wakorintho wa kwanza 14 na 16. Makumi na sita. Basi tuseme nini ndugu zangu? Napokutana pamoja, mmoja ana wimbo, mwingine neno la mafundisho, mwingine ufunuo kutoka kwa Mungu, mwingine ataongea lugha mpya na mwingine atatafsiri hiyo lugha. Mambo yote yatendeke kwa ajili ya kujenga kanisa. Amen. Amen. Aliye na wimbo na aime wimbo. Aliye na neno la kufundisha afundishe. Aliye na neno la hekima habari amefunuliwa na alete. Aliye na kusema kwa lugha na aseme kwa lugha. Aliye na tafsiri ya lugha atafsiri lugha. Inasema hivi, yote magapi yale yote yatendeke kwa kusudi la kujenga kanisa. All must be done so that the church may be built up. Murabona ko twaje kuba undi muri ko murako twaje kuba ntabwo twaje muri service gusa, ibada gusa, ngo tumenye ngo twatangiye saa tatu turangije saa 12 cyangwa saa tatu z'ijoro, ntacyo byatumariye. Igifite icyo bimaze nuko twaje kubaka. Abapa hano bave hano hari icyo kubakitse. Tupo. Bitabaye mutyo abagabo n'abagore bangana bakya n'abishyuye amatike yacu mukaba mwaje hano twaba turimo tudrivinga by'akanwa. Sina kawe kiruba ariko ndimo tudakikorera intego yo kuba Bwana sivyo. Amen. Intego ngo mubwira kuti kusudi la kujenga kanisa, kanisa lijenga. Wimbo mzuri kanisani ambao unaimbwa kanisani ni kusudi yule mtu ambaye amekuja kanisani akiwa amekata tamaa, akiwa hana matumaini, akiwa na shida fulani, ile wimbo lazima iimbwe ili kumfariji, ili kumuinua, ili yule mtu ajenge. Inaeleweka? Ndio. Pale ukifanya vile utakume mabudu Mungu. Ile ni ibada mzuri ambayo umetolea Mungu kwa sababu kuna yule ambaye alikuwa ameshuka, amekufa moyo, ameshuka moyo,
wimbo wako ambao umeuimba umemuinua kiwango fulani. Imana yarebe kavanguria musore yarimbye. Muno bicho mvuga kubera iki waririmbye iyo ndirimbo yabaye igitambo ku Mana, kuko iriya ndirimbo hari umuntu yakozeho hano mu iteraniro waje akitse intege, waje afite ikibazo, iriya ndirimbo iramuzamuye imukozeho. Icyo gihe watanze igitambo ku Mana. Amen. Amen. None ibintu twarabicuritse. Umvikane neza. Aho ibintu twabicurikiye, kandi Bibiliya iravuga ngo kwizera kuzanwa no kumva. Ntawahumurizwa umutima ngo aruhuke umutima atumvise. Muri Yesaya haravuga ngo nimubwire abantu banje ngo izururutsa imitima. Bano bose baje hano bafite ibibazo, bakeneye guhumurika, bakeneye imitima ibaruhura, bakeneye ikintu kibaruhura. Wenda baruhurwe mu buhamya, baruhurwe mu ijambo, baruhurwe mu ndirimbo, baruhurwe mu ijambo ry'ubwenge ryatanzwe, aba bantu bubahwe. Kandi muno twese nuko umwanya ngo tutawufite munini. Nabaza muno majorite y'abateranye hano, ukiwauliza watu ambao wamekusanyika hapa, ukimuuliza ni nini nayo kugusa kwa ibada unapokusanyika, wakiondoa ile siku ni kama haukufanya kitu. Nabaza muno abantu benshi bavuga ngo ni ndirimbo. Eh? Bamwe nyine muraho torero? Yego. None nimba indirimbo twaririmbye majorite yaje hano ishaka gufashwa mu ndirimbo, tukabima indirimbo tukazibima kibaririmbe, urumva tuba tubishize igice kinini cya ibada tuba twahombye. Bibiliya ntivuga ngo abantu bunguke. Amen. Amen. Kondatinya amaso y'abapastori ya buri ya mbere mbabarire kuhaka mikoro. Ariko ni normal. Ndi yansi kuri wewe kuri umusoro utangiye ejo kazi. Ure ngomba gusarutinga. Haleluya. Ko turavuga intego y'indirimbo mu itorero si uko twe twaziririnze tunezerwe. Nuko hano hari umunezero mu baje akazamuka ku rundi rwego, akagira ikintu ndirimba imukoraho, kandi kugira ngo imukoreho no kwayuka. Kwizera kuzanwa no kumva. Amen. None rero, kandi icya kabiri ni ukugira ngo uno muntu urimo uririmba iyo ndirimbo imfashe kuzamuka, nawe uzamuke, twese twikonsantire ibitekerezo byacu bije ku Mana. Aho tubicurikira ni hehe rero? Ijambo rya mbere, indirimbo dusigaye turirimba muri iki gihe cya none zumvikane. Sente ni igikoresho twaguze amafaranga ngo kidufashe kuramya Imana, ariko sente si iramya Imana. Ndabesha musoro. Niba sente ari iramya Imana, niyo igomba gufata ijwi rirerire ayacu kaja bugufi, kuko sente ntigiye kuramya Imana. Niko muranye mva? Ariko sente niba ari igikoresho kidufasha kuramya Imana, igomba kuja munsi yacu, amajwi yacu akaba ari yazamuka. Muri inshuti zanje ndabizi, ntacyo mva n'abaririmbyi abasore ndabizi. Icya kabiri, kubyinira Imana Bibiliya iravuga ngo muze mu nzu y'Imana munezerewe, muze mu bikari by'Imana muririmba kandi munezerewe, ngo mubyinire Imana mutambire Imana. Bwana sifiwe. Ntabwo tubuza gutambira Imana no kubyinira Imana, ni biblike, ni ijambo ry'Imana. Ariko iyo tubyinira Imana ntitwiruka munsengero za none. Ntabwo ndimo mvuga hano none, ndimo ndavuga mu nsengero z'iki gihe.
abantu aho kubyinira imana mu byinira imana wari twibuka mu nsengero iyo ni gymnastique tuba turimo dukora na pompage nongere babiri finisha umwuka we abafashe mu buzunge imutabyumva na ntawe mpatira ntango nifite kuma ubwo ego oh sorry wakati tuko tunamwimbia Mungu tusilete vitu ya distraction, maana watu wasije wakatuangalie ili ndani yao mioyo yao isitafakari na kuelekea mbele za Mungu. Ikini ni tuba turimo twaje twese ni kugira mu mitima yacu izamukishe imbere y'Imana. Umuntu wese aramura amaboko imbere y'Imana avuge ngo Mana gutambira igitambo cy'amashimwe. Ikindi itorero ryagiye mu marepetisiyo atarangira dore indirimbo zatangira ni mu butumwa abantu baririmbye izi ndirimbo baracyuye mushaka mwo byumva mushatse uko mu bifata izindi ndirimbo zirahumukiwe izindi ndirimbo zirahumukiwe izindi ndirimbo twarazifashe zazanye no gutumwa n'izwo gutumwa buhari tuzishira ku ruhande dukuramo nk'iyi ndirimbo ivuga ngo mbe ukundo rw'Imana yacu ngo ni ya kera tuyishira ku ruhande ariko mu Giswahili ngimo pendo la Mungu ni kubwa tukaiweka pembeni siku ni mwanzo wa nyimbo zote. Siku hizi watu wanaimba farao mtu mbaya. Farao mtu mbaya atusaidia nini? Wakati tumeondoa pendo la Mungu ni kubwa. Mwanzo wa nyimbo zote. Tukuramo kukunda kw'Imana. Ukanda kukunda mwana wayo naje nikikunda takwiriye. Tuyikuramo farao mtu mbaya. Nimekuta mtu kani gashira. Ibo tulaki ba farao mtu mbaya. Kwa mbunu mbabi tuwa kiki? Aho kuli limidi limba bandu mungwa kwa wazabu kemumuka, dimuku mbaba limbi hini katuwa arabi kisa hayo singo wahambarati. Ye, wahambarati ni mururibi wabu, walima waramumba, aliko mbiri, icho mumba kukula kukula mnyamu. Benjamin, ikiyo ni limbiri kula kufashiki. Kwa kundi mbali ni mawahambarati. Kwa kumukuzamu uka. Mutu wa rawarufi tukamanuka. Na atore lo. Biblia yangu zengo. Zos yote ya tendeke kwa kusuti. La kufanya ni? La kujenga kanisa. Kanisa lijengwe. Hiyo wimbo ijenge kanisa. Hiyo wimbo ifariji mwende kuwa na moyo wa huzuni. Hiyo wimbo iniongezee imani. Hiyo wimbo iniwezeshe, inisukume katika uso wa Mungu. Ugirangwabera bagire bati. Mungu ke. Hiyo tutawakole hizo ngizo. Baba liko mahomba. Nida wakunda kuchukuza kwa hombe. Ubundi muzi kwa filmu li business ya imani. None niba tuli li business ya imani. Kariko yunguka. Yo business kwe ni kitu ichukuza. Na hatore no. Yeno. Hallelujah. Amen. Wana sifiwe. Amen. Yote ya tendeke kwa kusudi la kujenga kanisa. Tuko wajenzi wa ndugu zangu. None kituma tuwa tuile ngeza kusudi. Tukaja mu bikorwa gusubwazo ariko tukirengagiza impamvu intego y'ibyo mwizo turiko dukora abazumva muvuga ngo amen haleluya amen ubwo niko gutyo niyo ibada tugomba kujana imbere y'Imana amen ndambuke icyo ni ko nyimbo iyo ndirimbo satuko ngo twagiye kuramya Imana
kuramya imana si uguhinduranya amajwi no kugira utuntu kuramya imana waramije imana neza nuko icyo ukoze kigomba kugira umutima gikora urugero nubahereze nimurebe abantu batatu ngo basanze umuntu wakubiswe n'abajura ntimuzamo bisoma muri bibiliya ngo umuntu yamanukaga Yeriko ngo ageze mu nzira wahura n'abambuzi abambuzi baramufata ngo baramukubita bamusiga hato yenda gupfa arambaraye mu nzira ngo bikiri aho ngaho haza umutanzi wari ugiye gukorera imana umukozi w'imana ugiye gukorera imana ngo arebe wa muntu agira gute ngo ndiko ndagenda kwikorera imana arakikiriza ngo aramusiga arigende haza umurabi abarabi ni babandi bakoraga imirimo yo mu rusengero nabo babandi babagaga inka bagashyira ku bicaniro abandi bakikorera ihema abandi bagikorera isanduka abandi bagakubura abandi bagateka abandi bakagira bate abo nabo umurabi nabo ahageze ubona baravuga ati ndiko ndaje gukorera imana nigende haza uwundi w'umunyamahanga utazukora mu rusengero iwe nta mirimo yagiraga mu rusengero ngo yari umunyamahanga ngo ashyitse ngo abona wa muntu ngo amutinda ngo aramufata aramwegura ngo aramukanda aramwomora abona bidahagije ngo aramuterura amushyira ku ndogobe ye ngo aramujyana amushyira abaganga ngo mwicumbi ry'abashyitsi ngo arababwira ngo mumuvure ngo abasigira amafaranga yo kumuvuza ngo arangije arababwira ngo nazarenga ngo nzagaruka mbishyure ngo aje kumbuga aravuga ngo se muri abo batatu uwagize neza muri abo batatu n'ujya bagiye gukorera imana wa mutambyi wa mbere bagiye mu rusengero cyangwa ni wa murabi nawe waje amukurikiye cyangwa ni wa munyamahanga wagize ibikorwa ngaho ni mu ruce nama ibada iliyo ya kweli ni ile ambayo imefanya jambo fulani la kumwinua yule ambaye ameumia. Tumezungumza habari za kuhani na yule mlewi na yule msamaria yule aliyemsaidia yule mtu ambaye alikuwa amepigwa na wanyang'anyi akiwa njiani kwenda Yeriko. Ni nani ambaye amefanya hivyo? Aliyemsaidia yule kumwabudu Mungu kama ni wimbo, kama ni neno, kama ni tendo lolote linalomuinua yule ambaye anaishiwa, yule ambaye anaungana katika pozisio ya udhaifu. Ukijafanya jambo fulani juu yake umeamwabudu reka nongereshireho irindi jambo. Yesu aravuga ngo icyo gihe ngo azarobanura abantu mu mvugo abantu n'intama n'ihene, ngo intama zishire iburyo bwe ngo ihene nazo zishire ibumoso bwiwe. Ngo namara reka nivugire intama ngo ahindukirane za ntama ngo azibwire ngo nimuze mwebwe abo so yahanije ngo mwinjire mu bwami bwa so atangire ngo ababwire ngo nari nshonje mubwira gute nari nambaye ubusa ko muri uvuga umuntu ari muri pozisiyo nziza nari mu nzu y'imbohe nari ndwaye n'ibindi bisa n'ibyo ngibyo ngo ba bantu bamuhindukirane ngo bamubwire ngo data ni ryari ngo abasubize ngo ababwire ngo birya mwakoreraga bajya bato bajya bato ni bane ni bajya baje kuno bafite intege nke. Hebu tusome neno katika kitabu cha Warumi sura ya 15 mstari wa kwanza. Swahili au Kinyarwanda au English wa kwanza somo. Nasoma Warumi 15 tunaanzia hapo. Sisi tulio na nini?
Hatuna budi kuchukuliana na kushindwa kwa wale walio dhaifu. Hatuna budi, hakuna kitu cha kutuzuia kuchukuliana na wale ambao hawana nguvu, wale walio dhaifu. Wala si kujipendekeza nafsi zetu wenyewe. Nibuza abazwa amasaha yo kucumwe ku ntuma ya Jere
bazaya bazande ya mubika hey muraho torero yego akristo twese turaho yego haleluya amen ndacyari umwuka yego cyangwa nagiye mu mubiri torero tukamenya icyerekezo turimo turiganishamo mama twize ijambo imana zihagurutse umuntu ikabwiyerekwa iyerekwa akabwira abandi ngo nimukurikire dore uko uko imana iri kwivuguti dore icyerekezo ni iki turimo turagana aha ngaha dukora ibi nitugera aha turahagana nitwongere dutangire ibi nitugera aha ngaha tura Yesu, sema amen. Amen. Sema haleluya. Haleluya. Ye kusha bishaje no kusema. Haleluya. Haleluya. Biblia iratubwira impano wabayabagize wamoja amewafanya kuwa mitume. Wengine akawafanya kuwa manabii. Wengine akawafanya kuwa wahubiri wa injilisti. Wengine akawafanya kuwa wachungaji na wengine akawafanya kuwa waalimu. Tugeze kwa masengesho, Biblia yangu ngo msengene ubudasi. Yavuze ngo bamwe yabagize abanya masengesho. Aba pastori kandi tumba kubatwe ikintu kimwe. Tukavuga ngo abana abanya masengesho. Itorero tukashiramo ibisate iki gisate kigice kikabica abanyamasengesho iki kindi kikaba ngo ni abane nite ba turaho turaho turacyari kumwe twaje gutora tukavuga ngo uyu ni umwingizi uyu ni umwingizi twagera kuri tukamusimbuka uyabaye umwingizi twagera kuri tukasimbuka ye paruze bibiri yakwa ngo buri firi zagira gute uzaba umukristo wa Yehova udasenga uzaja Yehova udasenga bakubeshe nyine mu munebe nawe uje na Amen. Tuweza kusema amen. Amen. Niko sema kusema. Leka tulie kukini. Niko ndagira ngo tuivute tutange umwanya wa. Muraho. Tuweza kusema amen. Amen. Kwa tunazungumzia maombi. Maombi ni kitu kikubwa sana. Tuje kuhanuzi. Tusoma Wakorintho. Wakorintho wa kwanza sura 14 mstari wa 3 inazungumzia kuhusu unabii. Haleluya. Amen. Mrongo wa 3. Somo zina ya Yesu Wakorintho 14, Wakorintho wa mbere 12 mrongo wa 3. Aravuga ngo ari kuhanura we abwira abantu ibyo kubungura n'ibyo kubahugura n'ibyo kubahumuriza kane uvuga ururimi utamenyekana ari yungura ariko uhanura yungura itorero amen nana tasoma lugha nyingine Swahili ipo kumi na nne mstari wa 3 wa Korintho wa kwanza. Lakini anayetoa unabii anasema na watu akiwajenga, kuwatia moyo na kuwafariji. Ubuhanuzi ngo unabii unakuja kwa kufanya nini? Kutia watu moyo, kuwajenga na kuwafariji. Aha. English. Yeah,
But he who prophesies speaks edification and exhortation and comfort them to the two men. Two men. Swahili, arumva icyongereza, yunambaye asikiye Swahili, nibambe Swahili ya asikiye Kiingereza, yunambaye asikiye Kiingereza, atasikiye Kifaransa, Kinyarwanda iko, na kadhalika. Mais celui qui prophétise parle aux hommes pour l'édification, et l'exhortation, et la consolation. Et la consolation. Mais celui qui parle à l'âme, wari mwaka wengine yura naye nena kwanduka na kijenga mwaka muraho torero nibwo bahanuzi buje utaje guhumuriza ndibuze kubaka ndibuze kandi no guhugura ubwo subwa imana muremere iki gitabo pari cyacu muraho torero abantu basigaye bishaka ibibazo ibibazo bigorana bikababuza amahoro nibyo abantu basigaye bishaka ariko mbirira tubwira ubuhanuzi nyako ni uguhumuriza ni ukubaka no guhumura gutia moyo gufariji na kujenga haleluya kazi no kuririmba urumuri yumbe so umuntu were Amen. None muri baza kuyumba bani. Abuyumbe kandi gaje ari kindi kintu kigihutaza abantu mwitorero. Abantu bagakandagira abandi mwitorero umuntu akabavuka mu gitondo kimwe yamenya kuririmba karirimbo neza ngo je ndi umuyumbe. Umuntu yavuga kundi misha ngo ndi umuyumbe. Turashura kandi tube migice mwitorero ngo abana abayumbe ngo abana bose abayumbe. Itorero tubisicamo kabiri cyangwa gatatu cyangwa kane. Jewe ndabibutsa ijambo kuyumbe rivugwa mu minenge nari nacyo. Ndabeshe. Kuko ndabona pastor ndagira ngo cyane nabo. Hari undi bari mu minenge muri 69 hano. Ubantu bo hano cyangwa mirongo iri nyagasiba ijambo umuyumbe ritangira ndibuka bamwe ndibuka bazaga twazaga tubona abagabo bitwa ba Mudahigwa tukabona ba Karikofi tukabona ba Mirinyito ba Muhembuzi baza nico igijambo muyumbe tubitsote mu kanwa kabantu bwacu bava mu muyumbe barabavuga gutuma baza tukabatega ku marembo bakaza tukavuza ingoma tukaririmba nijeri kubona ndu cyangwa ufurahi moyo wangu heri ningi sana sikitiko limepisha Yesu ni wangu na mimi wangu tukabakira bagera mu rugo bamama bagateka tukabazimanira barangiza tukavuza ingoma tukaja mu rusengero umurumba yo mate yeah bagera mu nzu y'Imana bakatwigisha ijambo ry'Imana niho numviye bwa mbere ijambo ryo muri Malaki rivuga ngo hazabaho umunsi utwika nk'itanura yubi ngo abibone bose n'inkozi zibibi ngo bazashe ngo ariko abo baho Uwiteka ngo izuba ryo gukiranuka rizabarasira warifite gukiza mu baba bahanga haleluya obazagaruka bari Siyoni ngo bazakinagira nk'inyana zo gukirana warasifiwe cyo gihe numvise abona abayumbe numvanye iryo jambo bavuga ijambo ry'Imana rimeze rityo ariko abayumbe bano nubere ku giheko nubere ku burozi nubere piki ni nicyo ngicyo nicyo abantu babona cyane uwo ngo yabaye umuyumbe umuyumbe wanone ni umuntu utera akaguru neza neza akamenya gutera umugeri neza uwo ngombwa akabaye abaye umuyumbe nuvuga ku ndimi
yavuga ku ndimi ngo wabaye umuyumbu kandi bibiliya ivuga ngo uvuga ku ndimi we wabayiyubaka wenyine siko waruye gusoma abayiyubaka anenaye kwa lugha anajijenga mwenyewe ninaweza kujijenga mwenyewe nikiwa nyumbani kwangu lakini ninapokuja hapa nimekuja kujenga mwili wa Kristo amen Raho, Amen. Kusema amen. Kwa nini bani wakanje yenyine kubera kifatumanya ukuyibakanje yenyine kajyana masaha yabandi kayamara iyo na mariye uwanje ariko ukakoresha masaha kugira ngo nabandi bungu. Raho, Amen. Kusema amen. Amen. Tuko n'Imana icyo gihe nicyo kinyumbe bushi. Bara bayumbe bigishije jambo y'Imana by'umwimerere tukara tukanya bibiliya twarangiza tugasenga bana banyamasengesho cyane imana yarangiza ikaduha amasezerano bimwe mu byo muri muri none icyo gihe nicyo gihe zaka ariko amen imana ikaturwanirira ndibuka ko yatugira urubariro tutagira na tutagira na kopla na kapola ndabeshe ariko igihe tumaze kugira abajenerali n'abajenero n'abakiri icyo gihe twahuye n'ibibazo ntimusa mwibaza ibintu umwe muraho ako twakamiwe n'abanyamasengesho bakadukamira bakatugira inama inzu z'amahombi zikabaho abanyumbe bakira abanyumbe n'abanyumbe tubasenga ariko twamara kubizirura ubunyumbe twabuzinduye Turebe bibiliya ariyo tubaze ubundi twakoresha ubwenge bw'abantu nimureke tubaze bibiliya twumve umuyumbi cyane cyo naho bakabiri gatanu cumi na karindwi cumi n'umunani tunataka kujua nasikia teme ni ujumbe tunataka tujifunze ujumbe ni nani umeanza kusikia kidogo wakukaribi sana tujifunze ujumbe ni nani Wakorintho wa pili sura ya kumi na sura ya tano mstari wa 17 mpaka wa 12 Usome sura ya Yesu hapo sengo umuntu wese niye muri Kristo Yesu abari cyane umuntu umeze ute wese umuntu wese uri muno narango kuko dore rero mbe ukuvuye uko kimeze umuntu wese soma pale mstari wa ule ule wa 17 kwa kazi kwa kazi soma kwa Kiswahili kwa hiyo kama mtu akiwa ndani ya Kristo kama mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya hiyo version ni maskini pale mtu awaye yote version zingine mtu awaye yote akiwa ndani ya Kristo ekaa English Therefore, if anyone is in Christ, Hallelujah. Amen. If anyone, you have to say anyone, meaning what are you doing? That's what I said. You want to say, anyone, who are you doing? Are you Christian too? Yes. Abahindu se ichare megisha. Uja kuwa muyumbe, aba muri Kristo Yesu, akaba yahindutse icyaremwe gishya. Muno komeze. Ibya kera biba bishize. Dore byose biba bihindutse bishya. 18. Ariko ibyo byose bituruka ku Mana yiyunze natwe ku bwa Kristo. Ikaduha umurimo wo kuyunga n'abandi. Ikaduhereza kuyahungira muri Kristo Yesu agahinduka icyare megisha imana zimuhumurimo birumvikana uwo murimo wo kuhunga imana n'abandi bandi
yarangiza kandi bakunga abantu n'abandi bantu. Dore azayunga abantu n'Imana aba bari hano akabunga aha 19 kuko muri Kristo arimo Imana yiyumbiye n'abari mu isi ntiyaba ikibabaraho ibicumuro byabo. Muri Kristo Yesu ni mu Imana yiyumbiye n'abari mu isi yiyunga nabo kugira ngo babahe ibicumuro byabo. Aho ni hagaye cyangwa kuri aho kwa Data iyi niyo parti ya mbere y'umusaraba. Mugabo mu musaraba kwa Rufumeze ukaza kuzuba rero kandi kiravuga ngo jewe na musore tugomba kwiga. Niba musore yiyahinze na Kristo naje kwiyunga na Kristo. Umusaraba si plisi? No, umuyungu uzokuzanira agakuramo plisi akazana mwe. Kumana ntabwo yemera. Ariko mwe iyo gusa. Yavuga ko umuvandu wakubirika wamwishimye. Ijwi ryurira
asanurangura hamagara Yerusalemu winusangee